akanyanga mu mutaranda. Hey, y'all come look at this. Twagiye mu mahanga. Wowe wagiye mu mahanga iyi nteko rayizi. Ngenda bahita Nyamerika. Nyamerika. Umwe ku Nyamerika. Yaka. Wayibonye. None se mwabantu mwe nawe mumbwire. Gukaranga n'udushyimbo n'irindazi ukabikarangira. Irindazi ubwaryo ribari. Ariko subundi ibingi byakubeshaho wahita indwara bwaki. Na wango kwabaye ariko ubu ntabwo ari ubuzima rwose. A few moments later. Yewe narukakara. Shamunsigire ninge muto. Wowe utakakaye. Yaka. Toka pale. Utakakaye wowe. Hey, y'all come look at this. Benshi bati dutarama agati gaturike akandi kamere. Ushatse kuvuga iki wamfura we? Urakoze cyane wamfura we. Uko twari tuvuze ngo ujya kugaya impundu z'urushishi arabanza akareba imisaya ziturukamo. Yego. Ngo ntimwamugiye gutukana. Ose nzovumba urushishi. Hey, y'all come look at this. Message ku bantu banyanga. Watch me winning. Mu Kinyarwanda. Undebe ngera ku byo nshaka. Mu Giswahili. Okay. Angalia. Angalia. Nitashinda. Mu Gifaransa. Regarde. Développement. Hey, y'all come look at this. Umva nohe. Niba ayo mazuru yawe iyo myengi. Wagira ngo ni amatiya manura amabyi yo muri Milikorinje. Hey, y'all come look at this. Ewe mama nzakumarirungu. Iwe mwiza ewe mama nzakumarirungu. Wow. Urashaka gushyira mu Cyongereza ntabwo agushireyo. Ibyo birahagije. Okay. Uyu mukobwa aragukubisa baragutwitse mu ndirimbo ziwe. Umutima arawushinguye. Cyane kuri ndumva afite umusyaru. N'umushaka kumureba. Ndumva na. Urushaka kumureba dukore masi. Mareba aritsanga ngariyoze. Oya. Urareba nyuma. Ariko cyo nakubwira cyo n'umusore. Ari muneza. Nakamaneke. Nonyaje. Hey, y'all come look at this. Gukira kuri wowe niki? Gukira. No kwitwara neza nkirya. Hey, y'all come look at this. Buryo iyo umuntu afite inganzo nkuko ndakubwiza ukuri nka Melody. Melody ni umuririmbyi w'umuhanga cyane. Nigeze no kwibwira abantu akibakinga abandi. Uyu muntu munsi azafata inkoni. Azabayoboza inkoni y'icyuma. Ubu ni uyoboye? Kugeza no munsi ngiye rwose sinatinya kuva ko Melody azimbere de Benis. Sindi buvuge amara nshingiye kuri ngewe. Muri tukareba hit after hit, tukareba igihe amaze consistency afite biragoye ko wakora ibintu nk'ibya Melody yakoze. That one I can assure you. Kinshasa hajyaga ibitaramo bikomeye mu mpera z'umwaka. Aho wenge muziki uziko yaracitsemo ibice. Irimo Ariya Jibempiana ni Yawera Son. Iyi ni mu bwoko bwa Samusundi. Samusundi yanyegeka ku gikuta yaba yanyipeve yamfite mu ntoki ntaribi mbana n'ibiraya hano bikora ibibi anteruye nkuko nyine wafata undi ukayimuhata kabisa agufashemo hano ntawe amaguru yafashe wayafatiyemo hano maze ukamuha ibyo koko hayo kuntu nyine ushobora kumwegeka ku gikuta kamurya we nta n'ikiza bakwikora n'imiti ntibayifata. Ibaza umuganga ukubyaza akaguma akubwira ngo ushanga ufite ngo ikintu cyiza nuko kwimana. Yesu we indaya mbaya. He went in America in 2008. 2008 irashira 2009 irashira twarashatse ahantu twogurira ifu kugira ngo dusumbe turahabura. Ese ni gute mumbwira ngo murankunda waranze no kumwambira subscribe. Ese umwambira subscribe wabi
amafaranga mwa ribaza iyo urabona iyo umuntu ari kwiyamamariza nko kuba president hari yaba yarabanje kuyobora inzego zo hasi nk'umudugudu akagari cyangwa umurenge barafinda hari ahantu yaba yarayoboye handi birumvikana kuba maze igice cy'ikinyejana nariyoboye neza nta modoka yangonze nta nuwo nagonganye nawe byo nta buyobozi burutu ariko mbere wowe nararirimba amka na makofi yako Damai, uramenye ako kantu ni kabi. Taka toka hapa enda nyuma huko kwenda nyuma Tapa. Uko abakobwa iyo bishije gutyo bafashe supanyitegeshe bakayishiga ku munwa barajya akavuga ngo bishije rujujubero aho kumbi ni supanyite kuko ari umukobwa ugeze kumbwira ngo mbaba ngo tuhoberanye ariko bwa tubonanye ubwo nakojeje umunwa dusomanye numva iminwa yiwe iraryoshe rege kwijya yose nyamara Tubaindayo shali. Tiza! Ujya igana. Hey, kagenda. Nesi gurindayo buri giwe. Besi opera aburu umukiriya wase. Amakuru yawe bro ni meza. Witwa nde anko? Manzi. Witeguye gusubiza ikibazo cyanjye? Radanje. Manzi. Wumva baga itandukaniye na pizza? Baga na pizza ibintu bihuye. Turashize none. Baga ni iki? Baga ni internet. Ariko ibisaza by'iki gihe niyo mpamvu yankunze nubwo bavuze ngo ndi umwana muto uranye ibisaza by'iki gihe twe dufite amafaranga dufite amavewiti dufite ibibanza turimo kugura amasambu niyo mpamvu na Jeannette yankunze. Uri suge? Yes. Wowe iki? Ndi cyane. Ndewe cyo turebe. Na busugi mbona ntabwo. Hano burahari. Wenda si cyane ariko ntago ari ikibazo cyo nkunze nuko atari cyane ariko hano surebera he ku muntu wese birazwi kongs nukuri congratulations hari abandi usanga ugasanga inshuro 76 70 Paul nukuri ntago ufite body count cyane nukuri pe like congratulations nyine usanze ari zinga ntago ari kenshi to like shabara besho hari ibyiciro levels uri mu cyiciro cya mbere nese ubwo birebera he hano we uzi kugira ngo niba ubyibuka wewe ni kangahe kugira ngo ubwire icyiciro urimo like na rimwe ubwo sinzi ko byagenda ntabwo ugira ubutabi byabaye ubwo wasanga ari muri ubwo buryo cause I see uri muri first grade like Hey, y'all come look at this. Ntabwo abagore baryoha kimwe ntazagira ukubeshya. Oya. Rekada. Ntabwo twagiye tuzenguruka mu bagore bagiye batandukanye. Ntabwo abagore baryoha kimwe ntibazabikubeshye. Hari abitwa ba Mukagatare. Bari abameze ukuntu. Ntabwo abagore baryoha kimwe ntazagira ukubeshya. Ubwo iyi ndangamirwa yakurya. Yakurya isura. Ntabwo bateye kimwe nta nubwo banasa. Nkuko ubona uko vuga. Je numvaga indangamirwa. Uburyo nzovu wari rwo wajya kundangamirwa saa 11 za mu gitondo. Iyo kosa sindariko. Iraturikera umwaka. Ituni utangirana n'injoro mukararana mwashaka ukamukubitana kakanibita akaburakeye kagaturuka saa 10 arimo twaturimbo twa kera ngo nasezeye ku rukundo Yamana unakunya mashuti sana bana. Oha! Washatse abagabo bane. Bane ubwo wansiriye icyarimwe. Ushaka bane batandukanye. Ushakamo agahungu gashyushye nyine muzajya mujyana muri gahunda za nkuko nawe umeze. Ugashaka kandi gahungu karokotse kindokore karanga kazajya kagusengera ubuzima byibura ukagenda neza. Ndumiwe! Warangiza ugashaka n'umugabo mbega umaze nk'ukwezi agishaka umugore. Ubona akajya gufasha ugusunika ubuzima.
agashaka na wa musaza ufite amafaranga pana utu dufaranga two kurya umusaza ufite amafaranga akakwitaho. Mu gihugu cy'Ubuhinde impyiko imwe igura miliyoni 100 ariko i Kigali hari umuntu nahaye umutima wanjye none aracyansaba nayo kwisukira